ikibazo ubuyobozi burahari ariko arije birererwa sanwe aja namwe muri abayobozi kandi buri muturage wese n'ubuyobozi ariko umutekano buri muturage wese n'ubuyobozi niko byumva byo mu bitekerezo byanjye no mu nyumvire yanjye. Isa 12 n'iminota 45 ndi mu murenge wa Gisozi ahazwe nko mu Budurire. Aha ngahamagaze bivugwa ko ari ku kabari ko kwa Mushi hakaba amaze gukubiturwa umuturage bakamuhindura intere bikaba ngombwa ko yambazwa imodoka y'umurenge ngikaza kwa mukura ariko atabasha ubuhumeka. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN bashimangira ko uyu muturage gukubitwa ngahani n'ibyaturutse ku ivide yarafite rya dunda ubwonko ari nayo nzoga ngikomeje gukurura ikibazo cy'umutekano muke muri kano gace ka Budurira ho mu murenge wa Gisozi. Jewe mbonye azamukare ya ruguru arangije aje deze hano atangira yarafite akavide ka dunda ubwonko noneho Mushi ahita amubaza ngo aka kavide nakawe cyangwa nakanje avuga aka kavide ngakuye pfiriya niho nanywereye atamubwira wowe usanzwe nyibira amavide zanira iryo vide barwanira ivide. Mushi amurusha imbaraga ari mwaka akiri mwaka uwo mugabo nyine basigara baserereye Mushi aba bararwanye baribarangure pfiri umugore we aturuke pfiri afite amaparata abiri ahita aza amaparata ya terekasi ahita atora ibuye ahita aza ajya hejuru ya wa mugabo aramukubita bya hatari ubwo rero akubise hano arangije akubita no mu mutwe ahita amene ku mutwe. Mushi yacuruzaga izihe nzoga dunda ubwonko ucuruza dunda ubwonko kabiri n'itanu bivuze ngo hano utubari turakora mu buryo buzwi turakora fraude dukora fraude ehe none se byaba bizwi leta itarabufunguye ni fraude ubona hakorwa iki kugira ngo iki kibazo gikemuke. Ni ugufata nka ba Mushi abo ngabo mukabanza mukabana by'intangarugero ubundi se hano ubwirinzi bwa corona bw'icyorezo cya covid 19 mu Rwanda ya kwirinda bwo turirinda se ubona ko twese twambaye udupfukamunwa icyo none ugereranyije turabona uzu ubwenge ibijyanye n'icuruzwa ryo tubari hano bihagaze bite utubari dukora ubwo ni nka tumwe kwijana utubari two urabona ni kwa kunda za akatugura twadunda ubwonko nka tune akadushyira muri envelope akicara hariya ku ruhande akakanywa agasinda ariko nta kabari gakora byeruye ngo umuntu ajyemo aba yakicaranywe ibyeri wapi ariko nyine burakora kutanga inzoga bwo barazitanga wambwiye ngo kwa mushinga wacuruzwaga ngo dunda ubwonko n'ingurube mese sibyo hacuruzwa dunda ubwonko n'ingurube dore ni garafurere w'uyu niwe bakubise uyu ni mu musore meze bite bamurangije nyine nta cyakinize mvuga bamwita nde basembuze amagambo menshi amasanjye arangiye imana byo buryo wambaza nyine kumvikana ku maso yanjye nyine mukuru wawe yitwa nde wakubise we byihoreye ujyanye ubwo foni bwawe urimo kumva ataya amajwi mama bimeze bite papa bimeze bite njyewe naje mbisanga gutyo ko niko byari bimeze ariko nabibonye nsanze bari kumushyira mu modoka hano haruguru bamutwaye ariko uko byagenze ubusanzwe hano ntabwo akunda kuba akavuye ariko nyine njyewe nturutse ku muhanda wo hirya kuri kaburimbo nsanga bari kumupakira ntabwo nabibonye neza ariko ngo hano ngo ikibazo cya dunda ubwonko giteye inkeke inzoga nyine zirahari ariko ntago ari bose ntago bazinywa nk'abo nyine baba basinze baba bahari bazinywa ariko ntago ari bose ndashaka umukuru w'umudugudu yapfuye abireba njyewe ikintu mvuganamo ariko nawe wagasoma mbabarira mbaze usabye zengeze mbabarira nyine yes papa imeze bite ni sawa urakomeye turakomeye ngaha ngaha ikintu cyiswe dunda ubwonko irabamaze hano nyine nanjye nsanze ariko bimeze hari n'ivire mu kazi mujye muvuga amagambo nageze nsanga umuntu agaramye hariya amakuru numvishe umugore umugabo ucuruza akabenzi ngo hano na dunda ubwonko ngo yasereye ngo n'uwo mugabo
Wewe ngo bamwe barwana ngo umugore ngafata ngibuye ngakajya kubita mu mutwe asatura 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 ngo njye nuko nabisanze hano nivire mu kazi nde na makuru na rebaru tu Ese iryo cupa rya dundu bwonko ni yihenze ngo ubusanzwe wa gacupa gatoya gato kagura 200 kugura ngahe 25 kugura 25 Ubona hakorwa iki kugira ngo hano hagaragare ikibazo cy'umutekano nizo dundu bwonko Nacyo kinakene umuntu wafu. Cyo mwakora kuyanga umutekano uboneke. Nuko kaza umutekano nyine. Yirede ahantu ngaha ngaha. Niyo haba yakavuye ne gushaka umuyobozi ngo uhite mubona ko kandi. Umuyobozi nawajya kuza ibintu byarangiye. Ikibazo cy'umutekano hano muri budurira gya gatigite. Ikibazo cy'umutekano nyine ni ibisanzwe. Ariko mwana w'umutekano uvugisha ukuri. Nubuzima turinde ubuzima bwacu twirinde ko tune na mugenzi wanjye niba igihe cyose abajyanama b'ubuzima tugira inama bakavuga ati umutekano ndagabura ni umwana wanjye yarwara nange nagira ikibazo nukuvanga ikibazo rero cyabaye dundu bwonko ku kibazo gihari ni ikibazo ni umwe murabyumva ni inzoga Dundugongo ni icyo kibazo kibitera niyo kabitera kuko batazi inkwe ntibarwana hano batacuruza izo dundugongo ntibarwana ntabwo barwana ese ubundi nta buyobozi buba hano ubwo bubari bwo buba bukora ntibuzwe ikibazo ubuyobozi burahari ariko ari igihe birererwa usanga ntibaraje namwe muri abayobozi kandi buri muturage wese ni ubuyobozi ariko umutekano buri muturage wese ni ubuyobozi niko mbyumva byo mu bitekerezo byanjye no mu myumvire yanjye ariko ikintu nasabaga twirinde natwe ubwacu twirinde urakoze cyane musore iki kintu cigateye ni iki iri ni icupa ryo kunyweramo dundu bwonko kabisa ubu ahangaha hajyamo dundu bwonko yangahe mbo ni ya 500 yajyamo muri iri cupa ese ubwo dundu bwonko bubiri bwajyamo ushobora nko kunywa dundu bwonko mu macupa angahe ngewe se twajya ngewe ndi umurokore kabisa ntabwo nywa dundu bwonko none si ahangaha ni umutamu uje impamvu se akangaka impamvu akangaka niko banyweragamo dundu bwonko mbere yuko barwara ubona hakorwa iki kugira ngo iki kibazo gikemuke cy'umutekano muke mu budurira mboye ingamba zafatwa nyine kugira ngo ikibazo gikemuke urabona utubari turafunze turabizi ariko n'ubundi inzoga ntabwo bizibuza gutangwa inzoga baracyazi umwanzuro wafatwa rero ni ugufunga utwo tubari ariko hakaza n'abashinzwe kubirwanya ku buryo n'izo nzoga zitari butangwe zidashoboka ngo zigere mu baturage zengerwa izo nzoga mbo tubona bazizana mu mavide ntabwo tuzi iyo bazikura rwose urakoze cyane namwe murakoze njye mbisanze nigenderaga ndabisanga urebe rinco nabamagaye ribu urayimagaye bafata telefone uko bikura namuhamagaye inshuro zingasi nk'eshanu ariya mudugudu namuhamagaye inshuro nyinshi ntakunyita bahanyitabiye aravuga ngo polisi yabimenye ngo bagiye kohereza imodoka ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu avuga ko nawe kino kibazo cy'utubari dukora akizi urebye umutekano nta kibazo ufite usibye ikibazo cyabayeho cy'umuntu waje hano yaje yasinze
ageze arwana n'umucuruza hano ni niko byagenze kubijyanye no kuba barimo gucuruza utubari kandi turi mu gihe cya corona ibyo si kimwe mu kibazo n'icyo nako twatwi kurwana nacyo kugira ngo tugikemure turatimo turwana nabo ngo twatwikemure ikibazo tukirangize ubona iki kibazo kizakemuka gute cy'utubari ikibazo imbaraga n'imbaraga z'ubuyobozi dufasha kugira ngo kirangire nta kundi uyu ni uwo mudugudu umudugudu wa Kanyinya Kanyinya akagari ka Ruhango wowe amazina yawe witwa Habyarimana Emmanuel uyu wacuruzaga kakabari we yitwa nde hakurikiweho ikigo ingamba zari n'izi inzego duhamagaye inzego zidukuriye zijyanye umuntu wagize ikibazo kwa muganga aha ngaha natwe dufashe umwanzuro wo kuhafunga ku buryo hatazongera gufungurwa nyirakabari wari he se bamujyanye nyirakabari bamujyanye yacuruzaga akabari inzoga zihe nyirizi n'izi nzoga za 200 n'izi nzoga za muti muri rusange ubwo twageraga twasanze yaba ari uyu wakubiswe ndetse na nyiraka kabari uzwi ku izina rya Mushi bose bamaze kujyanwa n'imodoka y'umurenge mu gihe abaturage bo bavuga ko ubuyobozi bwakagombye kumanuka bukegera abaturage ndetse n'acururizwa zino nzoga mu buryo bwa magendu hakaba hakingwa nka kimwe mu byatanga ituze n'umutekano muri aka gace gusa ikibazo cy'utubari dukora muri kano gace ka Gisozi ntabwo aribwo bwa mbere kivuzwe dore ko haherutse no gukubitirwa umunyerondo nawe akagirwa intere intandaro ari uko ngo yanze gusomya abaturage ku nzoga BTN TV mu buduriraho mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.